Ndabwanze ubuzima buri ahantu hamwe, ndabwanze ubuzima. Oh, sharamayidehoria, ahantu wafungiraniwe nuhasohoke, ahantu wafungiraniwe nusohokeyo, ahantu wafungiraniwe nusohokeyo. Ubwo buzima nubusohokemo, ibyo bibazo nubisohokemo, ayo madeni nuyasohokemo, izo ndwara nuzisohokemo, ubwo bushomeri nubusohokemo, icyo gisuzuguriro nugisohokemo, ubwo bugumba nubusohokemo mu izina rya Yesu, izo ndwara nuzisohokemo. Ndavuze ngo ubuzima bwawe nibugende, genda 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 genda, nshuti y'umusaraba. Ndabona marayika yaje kubohora ubuzima bwawe, ndabona marayika yaje guca ibyo biziriko, ndabona marayika waje kukubohora, ugiye kubohoka. Ndatangaza kubohoka, ndatangaza kubohoka mu izina rya Yesu Kirisito Munyanazareti. Amen. Vuga ngo irakoroka. Irakoroka. Subiramo uvuga ngo irakoroka, nshuti y'umusaraba. Irakoroka ono. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imigozi igiye gukoroka. Au nom de Jésus Christ. Bibiliya umva ikintu ivuga imaze gukoroka ku mugaragu w'Imana. Iyo ni imigozi yo ku maguru. Ubuzima bwawe bugiye kugenda, ugiye kuba mu buzima bugenda. Amen. Ikimenyamenya ugiye kubona konte yawe hari ikintu cyatangiye kuduga kijyaho. Oh, hallelujah. Ubwo ni ubuzima bugenda, ubwo ni ubuzima bugenda. Ikimenyamenya ugiye kubona impinduka itangiye kubaho, ubwo ni ubuzima bugiye gutangira kugenda. Amen. Ngo n'imigozi yo ku maboko irakoroka. Tangira ugire gutya amaboko yawe, tangira ucagagura amaboko, gira gutya cagagura ibiziriko mu izina rya Yesu. Imigozi yo ku maboko irakoroka. Mu kanya tugiye kubica bya biziriko, mu kanya tugiye kukwinjira mu gikorwa cy'ubuhanuzi, ariko twatangiye kubyinjiramo. Cagagura ibyo biziriko, amaboko yawe nabohoke. Bivuze ngo amaboko, bivuze ngo amaboko yawe nta kintu yari kuzigera akora, nta murimo yari kuzakora urambye, nta murimo urimo umugisha yari kuzakora. Bivuze ngo nta mugisha yari kuzakira. Ubundi aya maboko arakora kabiri akanakira. Iyo rero afunzwe ni ukuvuga ngo akazi karafunzwe, n'ibyo wakira birafunzwe, ariko iyo minyororo igiye kuva ku maboko yawe. Tangira ugire gutya mu izina rya Yesu. Vuga ngo amaboko yanjye arabohotse, amaboko yanjye arabohotse, amaboko yanjye arabohotse, amaboko yanjye arabohotse mu izina rya Yesu. Ngomba nakira akazi, ngomba nakira umugisha, ngomba nakira amasezerano, ngomba nakira ibyo Imana yavuze mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. Buri kintu cyose cyamboshye kiracitse, amaboko yanjye abaye mazima, amaboko yanjye ora masaka ya bori ya shandoma. Ndahanurira amaboko yawe mu izina rya Yesu, ndahanurira amaboko yawe natangira abona ibyo akora, amaboko yawe nakora ibinyembaraga, amaboko yawe nakora ibyimbaraga, amaboko yawe nakora ibihambaye, amaboko yawe nakora ibidashikirwa, amaboko yawe nakora ibintu bihambaye mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. Ndahanurira amaboko yawe atangire yakire, ndahanurira amaboko yawe atangire yakire. Umugisha wari warayihishe nutangire uze mu biganza byawe. Oh my God, my God, my God. Nshuti y'umusaraba, nagira ngo mbabwire ngo Imana yo mu ijuru irimo irakora ibintu bikomeye muri aya masengesho. Imana irimo irabohora abantu muri aka kanya. Imana yohereje marayika, namubonye. Marayika yatangiye guca ibiziriko byo mu buryo bw'umwuka. Marayika yatangiye guca ibiziriko byo bari waragufunze. Ndiko ndabona ugiye kuba mu buzima buhindutse, ugiye kuba mu buzima buteye imbere, ugiye kubona impinduka, ugiye kubona ibitangaza by'Imana. Imana waje gusenga si Bayani, Imana waje gusenga Sashera, Imana waje gusenga n'Imana y'imbaraga. Haleluya! Izamurira icyubahiro ahantu uri, Yizamurira icyubahiro, nshuti y'umusaraba. Yizamurira icyubahiro, nshuti y'umusaraba. Hari imbaraga z'Imana agiye kubohora, hari imbaraga z'Imana zatangiye kukubohora, hari imbaraga z'Imana zatangiye kukubohora. Ndiko ndabona abantu bariko barabohoka, ndiko ndabona ibiziriko by'ubusiribateri biriko biracika, ndiko ndabona ibiziriko byo bari baragushyizeho biriko birakuvaho mu izina rya Yesu Kristo. Imana igiye gukora amateka, Imana igiye guhindura ubuzima bwawe, Imana igiye guhumura amaso yawe, ugiye kubona umugisha, ugiye kugera kure, Yababababa, ugiye kugera kure mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. My God, my God. Nera sobene foria. Asante. Ko ndabona abantu bari bameze nk'abari mu kazitiro. Akazitiro. Ndiko ndabona ka kazitiro gasenyutse. Ka kazitiro karasenyutse. Mbonye habonekamo umuryango muri ako kazitiro. Imana irambwira ngo ni abantu ifunguye. Imana ni abantu ifunguye. Akira gufungurwa, akira gufungurwa kuri iyi tariki y'uyu munsi, muri aya masaha y'aka kanya, muri uyu mugoroba w'aka kanya, masaha yo uriho, aho uri hose, akira gufungurwa, akira gufungurwa. Birashoboka uri mu nzu yawe, birashoboka uracyari hanze, birashoboka urimo urataha, akira gufungurwa. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana yohereje marayika wo kugufungura, Imana yohereje marayika wo kukurekura. Akira kurekurwa, urarekuwe mu izina rya Yesu. Urarekuwe muri abo badayimoni, urarekuwe muri izo karande, urarekuwe, ntabwo zizagushobora, ntabwo zizagushobora. Imana irakurekuye, ikintu cyari kigufite cyose kirakurekuye. Amen. Ikintu cyari kigufite cyose kirakurekuye. Ndavuze ngo ikintu cyari kigufite cyose kirakurekuye. Amen. Amen. Umurozi wari ugufite uwo ari we wese arakurekuye. Paraserebo neshandoma. Ndavuze ngo umurozi wari ugufite arakurekuye. Amen. Ndavuze ngo umwuka wari ugufite urakurekuye. Ndavuga ikirere cyari kigufite kibi kirakurekuye. Ugiye kwinjira mu kirere cyiza, ugiye kwinjira mu kirere cy'umugisha, ugiye kwinjira mu kirere cy'ubutunzi, ugiye kwinjira mu kirere cy'abateye imbere, ugiye kwinjira mu kirere cy'abakomeye. Ikirere cyari kigufite kikunaniza kirakurekuye. Ikirere cyose bari baragufungiraniyemo kibi ukisohotsemo. Ndasubiramo, ndavuze ngo urasohotse mu izina rya Yesu. Iyo migozi iracitse. Bari barakudanangiye, bari barakuziritse bikwiye, ariko iracitse kubera gusenga. Masengesho aciye imigozi. Wowe ntabwo urimo urabibona, ariko njye ndimo ndabibona, nshuti y'umusaraba. Wowe ntabwo urimo urabyumva, ariko njye ndimo ndabyumva, nshuti y'umusaraba. Ndagira ngo nkubwire ngo mu isi y'imyuka mibi, myuka mibi wari urimo yari yaragufashe. Ni ukuvuga ngo iyo myuka ndiko ndabona usohokayo, ndiko ndabona usohoka muri iyo myuka, ndiko ndabona usohoka muri icyo kirere cy'iyo myuka, ndiko ndabona abo badayimoni batsindwa, ndiko ndabona abadayimoni barekurekura, ndiko ndabona ibyo biziriko birimo biracika bari barakuziritse muri iyo si yabo y'imyuka. Ndiko ndabona urimo urasohokayo, ndiko ndabona urimo urabacika, ndiko ndabona urimo uravayo. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana igiye gukora ibihambaye, Imana igiye gutangaza abakurose, Imana igiye gutangaza abakunanije. Imyaka myinshi wananijwe, imyaka myinshi ntacyo ugeraho, imyaka myinshi umaze wizungurukaho, imyaka myinshi umaze iminsi ufata ibidafatika, imyaka myinshi umaze iminsi ukora ntugire icyo ugeraho. Ndagira ngo nkubwire ngo icyo kirere ugisohotsemo, icyo kirere ukivuyemo mu izina rya Yesu. Akira kuba mu kirere cy'abakira, akira kuba mu kirere cy'abatunga, akira kuba mu kirere cy'abakiriye umugisha, akira kuba mu kirere cy'abanyembaraga, akira kuba mu kirere cy'abanyamafaranga, akira kuba mu kirere cy'abamiliyarderi, akira kuba mu kirere cy'abanyembaraga, akira kuba mu kirere cy'abatsinze, akira kuba mu akira kuba mu kirere mama, akira kuba mu kirere mushiki wanjye, akira kuba mu kirere cy'imbaraga, akira kuba mu kirere cy'abubatsi ingo zikaramba, akira kuba mu kirere cy'abantu batsinze. Ntabwo uzongera gutsindwa kuko Imana iciye ibiziriko, biracitse. Haleluya, amen, amen. Asante Yesu. Tarasenenga labone foria. Subiramo uvuge ngo biracitse ibiziriko. Biracitse ibiziriko. Sarakota yamanda. Ndagira ngo uhaguruke ubivuge uhagaze ku maguru yawe ahantu uri, uvuge ngo biracitse. Wigire nk'umuntu ubohotse. Vuga igira nk'umuntu ubohotse, umuntu ubonye freedom, umuntu ubonye ubwigenge. Igira nk'umuntu ubonye ubwigenge, kuko ntabwo wigengaga, hari imigozi yari igufite, ariko mbonye ikurekuye, irakurekuye. Ugiye kubyara, ugiye kubona igitangaza, ugiye kubona mariage, ugiye kubona abuzukuru, ora masekarabori ya sandoma, ugiye kugira kampani y'iwawe, kuko imigozi iracitse. My God, my God, Imana igiye gukora ibintu bihambaye. Ndimo ndabona marayika arimo aragaburira abantu imineke. Ndiko ndabona marayika arimo aragaburira abantu imineke. Ndabona imineke, imineke. Marayika arimo aragenda ahereza umuntu wese umuneke. Imineke isobanura amasezerano. Hari isezerano ryawe rigiye gusohora, hari isezerano ryawe rigiye kuzura, hari isezerano ryari ryaraziritswe, barozi bari barariziritse, ariko ndabona iryo sezerano rigira bwuzure. Ndabona iryo sezerano ryawe ryuzuye. Umurozi agiye gutangazwa ukuntu ryuzuye, abakurogaga bagiye gutangazwa ukuntu ryuzuye. Zamura haleluya. Tayazekotayamanadoneshayi gloria. Sezerano ryawe riruzuye. Subiramo uvuge ngo riruzuye. Sezerano ryawe riruzuye, sezerano ryawe riruzuye, sezerano ryawe riruzuye. Wa mukobwa we, sezerano Imana yaguhaye, sezerano ryawe riruzuye. Isezerano Imana yaguhaye, wa mubyeyi we, sezerano ryawe riruzuye. Cy'Imana yavuze dore ndimo ndakibona. Cy'Imana yavuze dore ndimo ndakibona ugihagazemo. Cy'Imana yavuze dore ndimo ndakibona ugiye kucyinjiramo. Sezerano ryawe riruzuye. Imana izanye umugisha ku buzima bwawe, Imana izanye imbaraga ku buzima bwawe, Imana izanye impinduka ku buzima bwawe, Imana izanye amavuta ku buzima bwawe, Imana izanye iterambere ku buzima bwawe, Imana iguhaye kugera kure mu izina rya Yesu Kristo. Ikirere cyose cyakunanizaga ndabona Uwiteka kinanije. Imana izanye impinduka. Hari abantu mbona Imana iriko irabohora mu nda. Hari abantu mbona Imana iriko irabohora mu nda. Hari ikiziriko bari baragushyizeho cyo mu nda. Inyama zo mu nda zawe zari zisa nk'izihambiriwe. Wajyaga wumva imisonga myinshi mu nda yawe, wajyaga wumva ibintu bigendagenda mu nda yawe. Ibyo ni ibiziriko byari baragushyizeho by'indwara, ariko ndabona n'ama intestins yawe Imana iyabohora. Ndabona estomac yawe Imana iyibohora. Ndabona igitigo cyawe Imana ikibohora. Ndabona kubohoka kw'inyama zo mu nda yawe. Vuga haleluya, vuga haleluya. Akira kubohoka uyu mugoroba, akira kubohoka nshuti y'umusaraba. Imana iriko irabohora ubuzima bwawe. Akira kubohoka kw'abana bawe, akira kubohoka k'urugo rwawe, akira kubohoka k'umugabo wawe. Ndiko ndabona kubohoka uyu mugoroba, ni wo kubohoka. Uyu mugoroba ni wo kubohoka. Shyiraho mikoro yawe uvuge haleluya. Uyu mugoroba ni wo kubohoka. Ndabona kubohoka. Imana irimo iraca imigozi. Ramasakaya reko sekoria mangarabo sakata ya boria rebo sekere boria sando maide horia. Ndabona igihe wahereye ufata ufata ibidafatika kirahagije. Igihe wahereye wirukankana ibyo udashyikira kirahagije. Imana iravuze ngo iguhaye kwakira. Imana iguhaye gushyikira icyari cyaragusize. Imana iguhaye kwakira ikinyembaraga ku buzima bwawe. Byakire mu izina rya Yesu. Byakire kuko amaboko yabohotse. Byakire mu izina rya Yesu. Akira abo bana b'umugisha kuko Imana yabohoye amaboko yawe. Amaboko yayabohoye ngo yakire. Akira abo bana b'umugisha. My God, akira ibyo byangombwa mu izina rya Yesu. Ndabona marayika w'Imana biguhereje. Ndabona marayika w'Imana biguhereje. Leko ramasika yabo. Tegure rero, fata wa mugozi wawe.